Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu kora sabone cyangwa se subscribe asiga ubundi ujye ubona amakuru gatanu uko bwije n'uko bukeye. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagezaho uko bwije n'uko bukeye. Igitero cy'abagwanyi b'umutwe wa Allied Democracy Force ADF cyahitanye abasivile icumi ahitwa Magodumu ni mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Emmanuel Katembo Salamu uyobora akarere ka Majina kari muri teritwari ya Beni yavuze ko icyo gitero abagwanyi ba ADF bakigabyeho ahitwa Magodomo bashaka kwiba imiti n'ibiribwa. Yavuze ko batwitse ikigo n'ibintu birenze kwemera kumva ko ubu ingabo za ADF uyu ni umutwe waturutse mu gihugu cya Uganda utari usanzwe ukorana n'ubu butegetsi busanzwe buyobora iki gihugu cya Uganda na Museveni. Nyine namwe murabyumva uyu mutwe nicyo ushatse gusobanura, ariko kugeza kuri risa ukomeje kugenda uteza ingaru zikomeye cyane kumva ko uburasirazuba bwa Congo buri kugenda bugabwaho n'ibitero simusiga bimwe na bimwe bitandukanye, yaba Red Tabara, yaba ADF, yaba FARDC. Izo zose ni ingabo ziri kugenda zishaka guharanira ubukungu bwo mu gihugu cya Congo. Reka tubashe kubabwira ko ubu abasivile basaga mu icumi babashije kuba basiga ubuzima, ndetse kugeza kuri iri saha bamwe muri bo bagiye barira ndetse bakitwa nabi, ndetse impinja ndetse n'abagabo n'abamama. Ibi ngibi rero nta kindi cyagiye kibitera. Nge nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nibagerezaho ku gihe. Basha kuba wakora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment utibagiwe gukora subscribe cyangwa se sabone. Uyu muyobozi yemeza ko byakozwe n'umutwe wa ADF urwanya ubutegetsi bwa Uganda, ari byo nahoze mbasobanurira. Uyu mutwe rero ukaba warahoze mu gihugu cya Uganda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatanu, ndetse akaba ari n'umuntu wari ukomeye cyane. Nge nababwiye yuko uyu mutwe ubwo Yoweri Museveni yayoboraga igihugu cya Congo waje guhita utorokera mu gihugu, ubwo yaje kuyobora igihugu cya Uganda wahise uyobera mu gihugu cya Congo. Nge nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagezaho, ariko Kapiteni Antonie Mwarushanyi uvugira ingabo z'igihugu muri ako gace yanze kwemeza umubare w'abapfuye, ashimangira ko gusa babashije guhashya uwo mutwe banakora abana. Ndetse kugeza kuri iri saha aho bagiye bafata abakuruna, abo bakuruna rero n'abandi nabo sirikare bari kugenda binjizamo. Ibi byose bikagenda bikorwa mu buryo butari bwiza cyane, mu nzira zitari nziza cyane. Reka tubashe kunyarukira mu burasirazuba bwa Congo, hari nayo mpamvu ariho turi kwibanda. Kugeza kuri iri saha ibitwaro bikomeye cyane biri kuzamuka ku musozi wa Kicanga, Kirorirwe, Kibati, ndetse na za Mweso, ariko tutibagiwe na za Minova. Utu duce rero ni uduce turi kugenda tuyoborwa na Perezida Tshisekedi Tshilombo, ndetse akabasha kuba ari kujyanayo intwaro ako ntakiri kubuza M23 kuba bakubita umwisubirizi FARDC. Perezida Tshisekedi arabivuga wiki, arahamya wiki? Mutege amatwi mwebwe mwiyumvire step by step, buri kamwe kose mugende mukamenya hasiga bundi tubashe kuba twagendana muri gatanu. Ko kandi nababwiye ko nta wundi ubageza amakuru yizewe, nta n'ahandi uzigera uyavana, cyane cyane ku byerekeranye na politike zo hanze. Kimwe nk'uko twavuze ko n'Uburusiya ndetse n'Uburundi naho turi bwagere tubageza amakuru meza cyane yizewe cyane, ariko ntabwo twabasha kwirengagiza iki kibazo twabashije kuba twabazwa cyangwa se muri komateri kivuga ko ese umunya
murenge ni iki ese usanzwe avuga ururimi rw'ikinyarwanda niwe uri guhohoterwa buri uko bwije n'uko bukeye ahubwo ni irondabwoko ryabashije kuba ryaboneka mu gihugu cya Congo ndetse perezida Tshisekedi akaba yaraje no kubyemeza ndetse akabyemeza yivuye inyuma ibi ngibi ni ibyagiye bivugwa hirya no hino izi ngabo ni izihe izi ngabo zigamije iki za FARDC kumva ko zitakwemera umuperezida wa Uganda wibuke ko igisirikare cya FARDC ko kidasanzwe kikorana n'igisirikare cya UPDF iyi UPDF ikaba bashyirwa no mu gisirikare cy'igihugu cya Congo aho umuperezida wa Uganda rwose yavuze ngo ibyo ni ibintu toto ni ibintu byumvikana kandi byoroshye cyane aho kugira ngo abaturage ba Congo bakomeze kuhashirira ndetse n'abasirikare b'ibihugu bigiye bitandukanye bakomeze kuba bashirira kuri uru rugamba ikiza ari uko uyu muperezida wa Congo yaba yarambika baro hasi rwose akajya iyo ibiganiro by'amahoro n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 kandi bimwe mu byo uyu mutwe wifuje bigashyirwa mu bikorwa nduzi ko yanasoje amubwira ati none izi ngabo za M23 niba zitari kugusaba wenda kimwe mu bice by'igihugu cyawe by'igihugu kimwe mu bice bigize igihugu uyoboye bikaba bitari kwifuza yenda kuba byaza mu buyobozi bwawe uyu mutwe M23 ukaba uri kwifuza gusubizwa ibyabo ndetse no kuba bashyirwa mu gisirikare cya Congo ibyo ngibyo ni ibintu bigoye ni ibintu byoroshye cyane kuri uyu muperezida wa Uganda yaje kuvuga ko we rwose biri kubera aha ngaha mu burasirazuba bwa Congo nta kibazo gikomeye ari kubibonamo habe na gato urakoze cyane reka tubashe kuba twanyarukira kuri uyu munyamakuru uherereye muri za Kibumba ndetse na za Mweso uri kutwumva bwana munyamakuru CCTV TV uratwumva weho murakoze cyane rwose CCTV TV sinza ahantu yabashije kuba yajya reka ikiganiro cyacu tubashe kuba twagisoreza hano gira ikintu usangiza abakunzi ba Mr. Joinder Inganji TV by'umwihariko ndabasuhuza mu izina rya Inganji TV mukomeye cyane kandi mukomeze mukurikirane ibikorwa bigiye bitandukanye bigiye biri kubera kuri iyi shene ya Mr. Joinder TV tunababwira ko rwose tugomeje kugenda tuhababera cyane tugomeje kugenda tuhabagerera ku kibuga cy'imirwano aho tubazanira amakuru yimvaho rwose yuzuye kandi yujuje ubuziranenge reka tubabwire ko tubakunda rero mu buryo bugiye bitandukanye mahoro y'Imana kandi umugisha w'Imana uri mu bikorwa byanyu bya buri munsi yego turabashimiye bwana munyamakuru CCTV TV ko twari twagukeneye twakubuze n'amarezo naravugaga cyane ni uko ari network hano muri Kibumba ziba zimeze nabi muri za Kibumba reka tukubaze kino kibazo asiga ugisubize yego ni ikibazo gikomeye cyane ikibazo kiragira kiti kuva 2013 izi ntambara zakomejeho kuva kera ariko umugaba w'ingabo wa M23 ntabwo yari isurutani makenga ariko aho yabari isurutani makenga